Ndabashuhuje cyane mwebwe mukurikiye Ihumure Online TV. Uyu ni umwanya tubagezaho amakuru kandi meza yizewe. Nkwibutse wowe utari wiyandikisha ku muryango mugari ko ukwiriye kwiyandikisha kugira ngo ujye ubona amakuru yacu gatanu kuri gatanu. Nk'uko bikwiriye rero ku Ihumure Online TV muzajya mubona ibintu byinshi bitandukanye kandi byiza bibagerezaho amakuru aba yaciye ku nkoranyambaga nyinshi zitandukanye ku bihe ndetse n'ibindi binyamakuru bitandukanye. Reka mbabwire ko ibintu byakomeje guhinduka cyangwa se hari ibintu byavuguruwe bitewe n'imyitwarire yo mu muhanda. Abadepite 77 nibo batoye itegeko rishya rigenga ikoreshwa ry'umuhanda mu Rwanda, rizasimbura iryari rimaze imyaka 38 rikoreshwa mu muhanda. Urumva ko ibintu byafashe indi ntera ndetse bigomba gukurikizwa uhereye ndetse ngira ngo ni muri uku kwezi mwaka 2026 nibwo ibintu bihinduye isura, ko cyane cyane bifatirwa ibihano ku bantu bakunda guhagarikwa bakirukanka. Bari barabigize nk'umuco rero, ugasanga umuntu baramuhagarika aho kugira ngo ahagarare akirukanka wenda ngo bandike cyangwa se barebe plaque bamwandike ariko adahagaze. Byafatiwe umwanzuro rero ukomeye kuko abenshi basuzuguraga iri tegeko cyangwa se iri koreshwa ryo mu muhanda, cyangwa se ugasanga basuzuguye ababifitiye ububasha. Niyo mpamvu rero Ihumure Online TV ntazajya nkererwa kubagezaho amakuru, kuko uko byagenda kose nzajya nkunda kubashakira amakuru hirya no hino uko nanjye nyabonye kugira ngo nyabagezeho nk'uko bikwiriye. Abayobozi ba Komisiyo y'Ububanyi n'Amahanga, ubutwarane n'umutekano yasesenguye itegeko rishya rigenga imikoreshereze y'umuhanda mu Rwanda. Murumva uko byagenda kose nyine ibintu hano bigomba kugenda bihindura isura, kandi abantu bakagomba kumenya uko bagomba kubahiriza amategeko y'umuhanda. Nkwibutse wowe rero utari wakanda subscribe uko ugomba gukanda subscribe kugira ngo ibiganiro byacu ujye ubibona gatanu kuri gatanu. Ibi ni ibyatambutse ku gihe, nanjye mba nsesenguye nkongera nkabaha kugira ngo mukurikire, wowe utabibonye cyangwa se utabonye umwanya wo kujya ku gihe kubyirebera. Ndahababereye kugira ngo tujye tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu. Ariko nkwibutsa wowe ubonye iyi video ukaba uri umushoferi wa moto, w'imodoka, ikinyabiziga icyo ari cyo cyose, umushoferi wacyo, niba ugeze ahari umukozi ubifitiye ububasha akaguhagarika, nyabuneka irinde gucibwa amafaranga nabonye yashyizweho kugira ngo ibi bintu twirinde kandi turinda n'ubusigire bw'igihugu cyacu. Ni byiza rero ko ukwiriye kujya umenya neza ko utwaye ikinyabiziga gifite ibyangombwa ndetse nawe wujuje ibisabwa kugira ngo wicare muri iyo modoka, kugira ngo hato nugera ahantu ukwiriye guhagarara baguhagaritse uhagarare uri nta makemwa, ntacyo wishinza. Kwirukanka uzajya ubihanirwa ubushinjacyaha cyangwa se ubushinjacyaha nibuguhamya baguce ayo mafaranga ndetse n'igifungo. Ni byiza rero ko twajya twirinda ibyo bintu byose kugira ngo dukomeze kubaka ubusugire bw'igihugu cyacu. Ndabashimiye cyane rero mwebwe mukomeje gukurikira Ihumure Online TV. Nzajya mbakomeza kubazanira amakuru atandukanye kandi yizewe kugira ngo mukomeze mubane natwe, mukomeze mubane n'Ihumure Online TV, tubagezaho ibintu byinshi, tubagezaho ibintu byiza gatanu kuri gatanu. Ni nayo mpamvu rero tuzajya dukomeza kujya tuganira namwe, tubifuriza amahoro y'Imana kugira ngo mwese uko bimeze mujye mukunda kubana n'Imana. Nicyo cya mbere, umuyobozi wa mbere ukwiriye kugufasha ni Imana.
kuko burya iyo watakaje Imana utakaza ibintu byinshi. Iyo watakaje Imana utakaza ubupfura, iyo watakaje Imana utakaza umuco. Ariko ndagira ngo nkubwire ko Imana niyo iturindira muri ibi byose. Imana niyo itugenga, Imana niyo iduha uko tubaho ku manywa na nijoro, Imana niyo iduha uko tugenda ku muhanda tukabona dutashye amahoro, tuzindutse tugenda, tugarutse tukagaruka amahoro. Ni nayo mpamvu tuba dukwiriye kubaha Imana ndetse tukanayishimira ko ariyo yaturinze, ariyo yadushyigikiye, tukiriranwa nawe mu muhanda, ibintu bikagenda neza ntawe wanduranyije nawe. Ariko ngaruke ku bashoferi cyane cyane bakundaga guhagarikwa bakirukanka kugira ngo babandikire ngo bashyireho ayo bashaka. Bana byafashe indi ntera. Ndagira ngo nkwibutse ko icyakubera cyiza wakirinda ibyatuma bagukekaho uburyo bagira ubwo mwanya wo kuguhagarika, nawe ubwawe ukavuga ati aho kugira ngo mpagarare reka nirukanke wenda bayashyireho, noneho amafaranga bashyizeho ko ari menshi uzajya ubigenza ute? Imodoka uzayiteza cyamunara cyangwa moto uzayiteza cyamunara? Icyaba cyiza irinde ibi byose byakubaho, ubyihorere, ubane n'ubuyobozi ndetse n'igihugu neza, kandi bizagufasha kugenda neza nk'uko bikwiriye cyangwa se nk'uko nabonye byateganyijwe. Ni itegeko, ntago ryateganyijwe kuko ni itegeko ryamaze gutorwa, ryashyizeho umukono. Ubwo rero uko byagenda kose ndagira ngo nibutse abantu batwara ibinyabiziga ko mugiye kujya mwirinda kugira ngo ibi byose bitazajya bibageraho. Ndabashimiye rero. Ni ku Ihumure Online TV, niwe wabagezagaho iki kiganiro. Mbibutse ko ari amakuru mba nakuye ku binyamakuru bitandukanye ndetse hirya no hino ku Gihe ndetse n'ibindi binyamakuru biba byamaze gusohora. Reka ngushimire wowe ukomeza gukurikira Ihumure Online TV. Tuzajya komeza tubazanire amakuru atandukanye nk'uko bikwiriye, ariko nkwibutse ko wowe utari wiyandikisha ku muryango mugari ni ku Ihumure Online TV kugira ngo ujye ukomeza kubona ibiganiro byacu 5 kuri 5 nk'uko bisanzwe. Mukomeze mubane rero natwe ku Ihumure Online TV, tukomeze tubashakishirize amakuru anyuranye aturuka hirya no hino, kandi nkwibutsa ko wowe utwara ugomba kujya mu muhanda utwaye ibinyabiziga ndetse ufite ibyangombwa byuzuye kugira ngo utaza kugira ikibazo cyo kwiruka ugacibwa ibi bihano byateganyijwe cyangwa byashyizweho. Komeza ubane natwe rero kandi ukomeze kugira umwaka mwiza w'amahoro, umwaka mwiza. Imana y'amahoro izakurinde kandi Imana y'amahoro izabane nawe. Tukomeje kubashimira rero mwebwe mukurikira Ihumure Online TV, mukomeze mubane natwe, nakagaruka. Ciao ciao.